intanga bajya bavuga ko divorce ari nyinshi kurusha mu Rwanda. Nari mfite umugabo muzungu twara divorcije. Ariko ntago navuga ngo umuzungu. Umuntu wari wese ufite umuntu twahuza. Ntago kala ariyo important. Tena tanto onjori warongo n'umuzungu muri rimwe je sais pas quoi. Ikintu cyase kukubwira ibyo bintu byo kumva ngo umuzungu ngo ni igitangaza. C'est n'importe quoi. Abagabo birabura bameze neza cyane kurenza n'abazungu. Ngenzi n'abazungu none badafite ikintu bashinzwe. De la personne qui fa uwariwe. Iki kintu uvugiye kuri kamera kirantunguye Mimi. Nubwo mbere nkumvise uvuga ko uri divorce. Yes, ndi divorce. Wa mugano uba wowe. Wagihereye karuvuga uti gemba njyewe ntago nubwo mbere mbyumvise ntarwo narimbize. Niwe wakoze amakosa. Sabe. Yes, reka nkusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza aho uri mu bice binyuranye by'isi ndakwifuriza kugubwa neza kuko bitameze neza akaba ankurikiye ku Simbi TV nonaha ndamukomeza ndamubwira yuko mu buzima tubamo niko bigenda uyu munsi biba bimeze neza ejo bigahinduka uyu munsi biba ari bibi ejo bikagenda neza mu isi niko bigenda ntabwo bihora biryoshye ntabwo bihora ari bibi niba wacitse intege niba wumva utamerewe neza ndagusaba gukomera ndagusaba kwikomeza nta wundi muntu wabikora uretse wowe nta wundi muntu uzagukomeza uretse wowe umutima wawe wumva ukomeye utekereze ko iyakoze bya bindi n'ibisigaye izabikora siko bimeze Mimi nda introduction yawe cyane Mimi kuri mwiza Ewana ndacyari mu Burayi nkuko nagiye mbibabwira tsura abanyarwanda mu byiciro bitandukanye tukaganira tukagirana ibiganiro ku buzima babamo busanzwe cyangwa se ku buzima bwa hano mu Burayi kugira ngo abantu bari mu Rwanda cyangwa bari mu bice bitandukanye by'isi bitari u Rwanda bagire isomo babikuramo cyangwa se bagire ubumenyi babigiraho by'umwihariko. Uyu munsi rero nasuye Mimi Miraji mukobwa mwiza cyane murabibona. Ufite isakoshi nziza nubwo wayihisha. Merci. Ko wayihisha? Indukizo turebe. Uri umunyamideli nta mpamvu yo kwisha marike nziza utufite. Yes. Nayitereyeho gutya numvise ntuze nahise mbitinya umeze neza Mimi umeze neza cyane ikaze ku Simbi TV nakoze nyuma yuko umpaye juice iryoshye cyane ikaze karibu nagusuye rero umeze neza ndabona usa neza pe umeze neza merci wabigenje gute nicyo nahereye aho nyikubona kugira se Mimi wabigenje gute ko mbona uruhu ubona ko Namahoro pe. Iru rakeye cyane. Namahoro. Nakazuba. Nyakazuba. Yeah. Iyo ngo kageze n'ahanga hamu wa museka. Ah, twa twishimye. Ariko usanzwe useka bisanzwe. Biragoye ko umuntu yabona Mimi atarimo araseka. Murani suba mu mutima. Aha, nagusuye. Amakuru y'iminsi. Duherukana. Uri mu Rwanda waje mu kiruhuko gusura imiryango no mu bikorwa byo gufasha nabyo turaza kubigeraho mu kanya amakuru nyuma ya cya gihe umerewe uti ndaho nyine ni bisanzwe burayi warabonye umuntu wese abayirukanga nabonye struggles ajyaga mu Amsterdam ndahavuye nagera hehe tu naha ndahavuye abase binirikira nago njye nicara hamwe mba mfite ibintu byinshi byinshi cyane mba bumva igihe cyambanye gitoye wumva igihe cyakubanye gito abantu baraza kwibaza ngo Mimi ko yambaye aracya kandi turi muri muri sama babonye wambaye boots zigezweho bashobora kuvuga bati umukobwa ntago ibintu yambaye bijyanye kubera yuko batazi impamvu wenda byambaye cyangwa impamvu wahisemo kuza kugaragara gutya kuri kamera birajyanye na sama amfete hano sinzi niba warabibonye hano mu Bubiligi dufite ukuntu dushaka kuba nko turi nko muri sama ukabona imvura iraguye hanakonje no kumva umuyaga
cyane nge nuko numva ndashaka gufeelinga I know burayi afete harukuntu harukuntu hano kimigende hinduka buri munsi ntagushaka kuvuga ngo uri muri sama ngo nago uzajya ubona izuba buri munsi no harya mimi intango wamaze imyaka ingahe imaze imyaka myinshi irenga 10 irenga 10 ubuzima warabumenyereye bwo kubaho gutya iwana ibintu biri straight umuntu aza kugufata oda y'ibyo muri rya vuba vuba umuntu tumwe wayagiye niko bigomba kugenda urwanda muramanza mukabiganira nabi ijya muri yandikira hano bayagiye hano birihuta hano birihuta birihuta ubuzima bwa bwo muri Europe ikintu cyose urimo gukora usanga bwihuta harya ubwo mimi aheruka mu Rwanda ryari Meruka mu Rwanda mu kwambere. Mu kwambere. Wararyohewe? Abizi ko ari hano hanje. Eh. Wararyohewe. Wanahavuye ukoze ibikorwa byo gufasha? Yeah. Hari na famiye nani nakweretse gusafa na Roma nkoze iperereza nsanga. Bashaka kuba barambeshye. Wahavuye ufashije. Hari nibindi wakoraga mbere yuko wenda ejo mu kwambere hagera. Umutima wo gufasha ubundi bimeye ukuye. Umutima wo kugirira neza abantu hari benshi bagiriye neza abanyarwanda bazi cyangwa batazi harabo tuzi nka bamwise neza Josiane nabandi umutima wo gufasha ukuye niko imana yandemye ngira ikintu cyo kumva ububabare bw'undi muntu nkaho bundiho andi umuntu ugira umva akababaro k'umuntu nkaho ari ngiye kandiho nkaho kandiho mba numva bano ntago umutima wanjye ushobora kuma mahoro mfite ikintu nca guhindura ku buzima bw'umuntu kandi ngishoboye ngo singikore ni ibintu biri naturel hari undi muntu se mu muryango wawe wenda wafashaga kubera yuko impamvu nkubaza gufasha ari nacyo mpereyeho nuko mu bikorwa dukora natwe tugira icyo kintu cyo gufasha abantu abantu bababaye akenshi mbageraho akenshi ndagerageza nkabereka abanyarwanda bakagira icyo bakora ku buzima bwabo ntaga ngiye ubikora ahubwo genda mwerekana mimi ukagira icyo utanga Flora akagira kitanga undi wari wese akagira icyo utanga ku isi uwo muntu ubuzima bugahinduka ufete gufasha ni ibintu wenda akwiye kuri mama ni ibintu akwiye ku muvandimwe runaka mwabanaga cyangwa hano mu Burayi mu buzima wanyuzemo bakagutera gutekereza gufasha byaje gute sanswe mfite famiye y'abantu beza mba mu muryango no mu muryango bagirira urukundo ya eh abantu beza bagirira urukundo ya nubwo wavuka ufite umutima mwiza burya ubukura no kubabyeyi kuko byose biri muri ADN ibintu byose ukuntu tuzabaho ukuntu tumeze yego hari character ugira bitewe n'ukuntu wakuze n'ahantu wagiye ukurira handi ariko hari ukuntu tuvuka tumeze muri twe twavanye ku babyeyi bacu y'umuryango wacu ni ukuvuga mu muryango wawe naho ni ikintu cyabagamo n'abantu beza cyane ariko nawe ugira urukundo rwinshi bigenda gutetse ubundi kwibaza muri DM yawe ukuntu biba bimeze kuko iyo umuntu akubwiye mimi umeze gutetse uhita useka DM yanjye hari igihe abantu bambwira ngo ntabwo ujya unyandikira ntabwo ujya unsubiza ariko biragoye kubera ko abantu benshi bakwandikira ariko hari abantu umwe babashe kunyandikira nkayibona mfite icyo ndi bushobore ya urabasubiza abakwandikira buri mu byiciro bingahe mimi abakwandikira kuri Instagram ibyiciro byose byose pe icya mbere hari abantu banyandikira bakomeye cyane ukavuga uti social media se zirakaze kabisa umuntu wese arakubona hari abantu banyandikira b'inshuti for example banzi bakambwira ati uranyibuka ese ni njye hari abanyandikira wenda bafite nk'akazi cyangwa bagiye kukurangira cyangwa deal abanyandikira b'inshuti nkawe n'abandi hari n'abanyandikira bifuza ko hari ikintu nabafasha abakeneye ubufasha abasaba rukundo hari n'abajyabanya ku bukwe hari abakubwira ngo mukore ubukwe akakwandikira akubwira ati ngewe nitwa runaka kuri ndi serious ndashaka ko ubukwe
ugahita useka nkita nseka nagomba subiza kubera iki z'ubundi meme kubera yuko uri umukobwa mwiza abanyarwanda bazuba kuri social media nubwo ndutazikoresha mu buryo bwo kushaka kwigaragaza gusa ariko uzwi nk'umukobwa mwiza kuri byumwe ku Instagram nge niho nkubona cyane ubwo na Snapchat nuko ntayibaho ngo niho haco utuntu twinshi yeah sometimes eh kubera udashaka kubukwe nabo bantu baba babaza izina nge biragoye deja ku kuba twaganira uzanye iyo sije yubukwe yubukwe kubera ko nago nzukuntu abantu bamenyana nabandi bakagira kuri ibiganiro meze nk'ibyo kuri social media ko hari ngi utazi umuntu muri kuganira uwariwe ese wenda ari nk'umuntu uri nka azwi ari nka certified ukabuzi ko ninde tuge nka sabe anyandikiye cyangwa undi muntu umva nzingo ni umuntu wanyandikiye ariko hari nk'abantu bashaka kwandikira ugasanga naguzi identite y'umuntu nyine gihe umukubita nimero mukamenyana ukazanagera ku ngingo y'ubukwe se ntushaka ko tunywa inzoga ngemeze nk'aba bakobwa babirwa bavuga ngo abagabo babahe ako birirwa mu kazi no munsi nse mwazahurira he none se reka noneho nkibaze mu buryo buri serious tuzabona ubukwe bwa mimiryari mu buryo buri serious yo sije no pas pour l'instant none anga ntabyo uteganya kubera iki se uri mwiza ufite amafaranga mvuga ibindi ugira umutima mwiza uri iburayi nta kibazo ufite ntabwo ndaba ready ese umuntu aba ready ryari reka twiganirire ku buryo umuntu avuga ati byinshi personal goals zanjye nkeneye kubanza kugeraho mbere yo kuba natekereza kubana n'umuntu ariko uzifatanyijemo n'umugabo burya nibwo byaba mama wararaye mukabitegura mbere buka nago ndi close kuri ibyo bintu birashoboka ariko nago mfite igihe cyo kuba navuga ngo bizaba igihe niki ntabwo none ahangaho uraba tayari kandi bambwiye ko abakobwa bifitiye amafaranga batagishaka guhita bakora ubukwe ntabwo mukeneye stress ubundi iyo ugiye gushaka umugabo ugomba kubona umuntu ukuzuza kandi uguha amahoro ukumva ko hari ikintu kiyongereye ku buzima bwawe apana umuntu wo kukuzanira nani indi stress nicyo ngicyo mimi aba yirinda yeah ese ubwo kizashira ryari ntago ndi pressé tugomba kugutwerera hakiri kare nta kibazo mwe muyashyize ku ruhande tugomba kugutwerera hakiri kare mimi sino mwe muyashyize ku ruhande uzabukora ntayo tugifite muyashyire ku ruhande muyabike dusubiye kuri bya bikorwa byo gufasha rero reka nsubire inyuma uteganya kuzajya ufasha mu buryo bwagutse wenda ugashinga umuryango ufasha abantu cyangwa urashaka kuzakomeza gufasha ufasha ku ikofi yawe ugafasha Josiane ugafasha undi muntu wowe umva uteganya kuzabikora gute mfite avantage ya yo kugira ku buryo bwagutse nko gukora wenje ni kubasha kubona izindi mbaraga z'abantu bashobora kwifatanya nanjye kugira ngo tubashe gufasha abantu barenzeho kuko njyewe iyo mfashije njyenyine hari ibyo nashobora gukora njyenyine ariko iyo abantu iyo ufite organization mugafatanya mwese mubasha gufasha abantu benshi none se harabura iki ngo mimi abikore ni ibintu umuntu akumva akora yitonze ntabwo ari ibintu ukora like donc ni igitekerezo mfite ariko nzi ko nzabikora yego ku buzima bwa hano mu Burayi natembereye mu bihugu bitandukanye si hano mu Bubiligi gusa mbona ukuntu urubyiruko abari munsi yawe abo mu ngana ababashije kuba bafite izina uburyo babayeho n'uburyo lifestyle ya hano mu Burayi imeze nahise ngira ubwoba kuvuga se
mwahakuriye gute mwahabaye mute mwebwe banyarwanda kazi tuzi ku buryo uyu munsi ubukiri imimi umuntu ashobora kuba yarangira umugabo avuga uti ndakurambagirije uyu muntu ni sawa ntimutumuco nimubibirara nimujye mu biyo byabwenge kandi hano akenshi barabinywa nzoga nyinshi cyane n'ibindi bintu bimeze gutyo ku mwana w'umukobwa kubiburayi challenges ziba ari izihe ni gutarwana nazo mpamvu nkubajije iki kibazo hari umwana uri mu Rwanda cyangwa uri Burundi cyangwa uri ahandi hano muri Kongo umva ikinyarwanda nawe dreaminga kuzaza kuba hano ariko atazi ibimutegereje ni gute umuntu ahangana nabyo ni ibiki umuntu ahura nabyo C'est vrai que ara abantu benshi bagira inaha bakajya muri izo nzoga ubona ko zitanahenda cyane hano hano ngo biba ari ibintu byoroshye cyane ibintu byoroshye ugasanga bagiye mu byo byabwenge bitandukanye ariko kuri njyewe karakteri yanjye iramfasha cyane nago ndi umuntu ukora ibintu kwa ko abandi bantu babikoze cyangwa nkakora ikintu mbona ko ari kibi kandi kicyo akungiraho ingaruka ariko nkirengagiza nkagikora no kuvuga nkeka ko buri muntu ku giti cye ntago biba bivuze ngo uruwinaha ntago uruwinaha waba waravuye mu Rwanda utaravuye mu Rwanda waranavukiye ane uri n'umuzungu hari abazungu benshi hano bafata ibyo byabwenge nge nkeka ko ikintu cyo kuvuga ngo ugiye mu byo byabwenge ni ikintu n'ubundi gisanzwe kiba kikurimo muri wowe nabantu mu busanzwe ufite icyo kintu cyo kwitwara nabi cyangwa ufite kompanyi mbi iyo ukiri muto ukame umuntu mukuru nago wamushuka nago wavuga ngo bagushutse ariko iyo ukiri mu myaka mito usanga ushobora nko kuba abantu mugendana bashaka kujyana mu bintu bibi udafite mu mutwe hitekerereza ahantu bigore ahantu ahantu navuga ko bigoye nuko umuntu aba yigenga kandi nta muntu ukureba ngo urimo ramwe inzoga agutangarire cyangwa seke mu gihe mu Rwanda twebwe ibonye umukobwa wasinze urababara nawe akabona ko wababaye cyangwa se nawe akagira isoni ariko hano nabonye umuntu yihambara uko ashatse nta muntu umureba anywe ibyo ashatse nta muntu umureba niyo muna polisi ntishobora kuba yaku nubwo aba wambaye ubusa ntabwo polisi yaza kugufata nyine iyo libertinage en fait hari ikintu nabonye ngiye mbona guha umuntu liberte noneho agahitamo ibyo ashaka biba byiza biba byiza ukigute hari nk'ababyeyi ugasanga bari sévère ku mwana barakanira cyane umwana yazagira liberte akuze ya myaka avuga ati ndakora ibyo nshaka noneho agakora ibirenze ibya babandi bahaye liberte akiri muto kuri njye numva the most important thing no kuganira n'umwana ukamwigisha ubundi imyenda yo hanze ngiye na nubwo mbiha agaciro cyane keretse wambaye ubusa nyabusa hano i Burayi ntabwo umuntu akujija akurikije uko wambaye no kuko ibikurimo nibyo biba bifite akamaro bo baha agaciro ikikurimo icyo ushobora kuba wasohora kigafasha abandi bantu bo ntabwo bareba imyambarire ntabwo par exemple iyo ugiye kwaka akazi bavuga ngo wenda urugero ngo ufite amatatuwaje cyangwa ngo nta costume wambaye ushobora nzi abantu benshi cyane bafite akazi gakomeye baba universitaire bakomeye cyane ashobora no kujya ku kazi yambaye ibintu bitajyanye n'akazi akora ako kubera ya potential afite muri we akazi akaderivering akazi kandi neza ukaba muri ubwo buzima uri umukobwa ntukora amakosa cyangwa ntujye muri ibyo bintu umuntu abigiye ibanga ribirihe ryo kubicamo njyewe ibanga ryanjye personnellement ni karakteri yanjye mbere y'uko ntekereza uko umuntu ari bumfate mfite uko njyewe numva nifata nkumva
agaciro kanje kambere nakongewe niha yego ko nge I am my first judge iyo nkoze ikintu kitajyanye kitampesheje agaciro ni ngewe bise bya kurenza kumva ko umuntu yamvuga I'm my own judge ibintu byose abantu bashaka kumvuga hanze cyangwa kumvuga kuba bajajinga ikintu nakoze ntago bintu ushaka kurenza uko ngiyewe na ndi severe nanjye nakoze nk'ikintu kitari cyiza ikintu cyo kujajinga cyangwa gucira abandi manza usanga twebwe mu Rwanda kiri hejuru umuntu akakureba nka Mimi agahita kufata umwanzuro aha kureba uri umukobwa X agahita avuga tuyu nguyu nuyu akakureba agahita avuga tuyu umukobwa ni ndaye akakureba agahita avuga byinshi wewe wabaye hano uhamaze igihe kirekire usanga iki kintu tugira mu Rwanda cyo kuba tugenda tujajinga abantu twakireka gute twabana nacyo gute nibura hari ukukireka no kunenuka kukireka tukabana nacyo ngiye nyeka kubishoboka kukireka ko ibintu byose umuntu arabyiga nako akundi tuza hanze ukagira ibintu uhigira wenda niba wasanze bafite iyo liberté yo kuba bakora ikintu societe ni kujajinge ariko kubera ko wowe uzi ingaruka z'icyo kintu par exemple niba ari drogue ukavuga uti nago ndi buzikoreho hari kuno wigira hanze sometimes wigira ku bandi ibintu byiza ukabifata nawe ukabyadukta ukabikoresha je pense que hari moyen yuko abantu bagenda babona yuko kujajinga umuntu nta kintu bimaze at the end of the day ni gutumwanya parce que umuntu uko umubona ushobora kugira image itari yo ugasanga ahubwo amagambo umuvuzeho aramukomerekeje ntabwo uzi niba ari umuntu uri sensible cyangwa umuntu woroshya umutima bishobora nko gukoraho akumva biramubabaje cyane twese ubona ibyo bintu hari ikintu bibwiye abantu uposting ifoto umuntu akazakubwira ngo uri mubi ni urugero ntawe uraho bikubwira ariko nta kintu hari abantu babibwirwa hari abantu bibabaza nge biragoye cyane ntabwo ushobora kubazwa n'ibyo bintu ikintu cyose bamvugaho nta kintu cyambwira nzi uwo ndiwe nese umutima wumeze gute Mimi nzi uwo ndiwe uzi uwo uriwe ariko uri umuntu amaranga mutima yawe urababara nk'abandi bose mbabazwa n'inshuti zanjye nka mukuru wanjye ambwiye nk'ikintu ushobora kumubaza kubera agaciro muha you know ako umuntu ntazi ntashobora kumbabaza umuntu utazi ntashobora kukubabaza nibishoboka ku buryo umuntu ashyira komantere ku kiganiro cyawe agutuka cyangwa kubwira nabi kumva nta kibazo nta kibazo ni nkawo nta kibazo ugira umutima udasanzwe kandi sinjye wa mbere ubikubwiye uri umuntu abona ko inyuma imbere ntari bi donc uri hari bi uwa wisekera uwo mutima wukuye hehe ni hano ni umuco wa hano wo kubaho umuseka ni don ni don ni do imana yamaye aka kantu useka hano muhora museka umuserive ntabwo kubita meni agahita aseka none se yagusekeye umubona atari byiza aragusekera ugahita wodarenga n'ibyo utari ukeneye ahubwo wazi bizinesi wazi bizinesi twebwe mu Rwanda hari igihe umuntu aguseriva yarakaye oya abantu bajya hanze kwishima yigiye kakamusekera yumva yishimye n'ibibazo yari afite akabyogerwa ni ukuvuga ngo nawe ujya ubasekera nta cyabaye gutya ubona umuntu ugahita useka ushobora no guhura n'umuntu mu nzira nkamusekera ukabona akabwa ugahita ugasekera yes ubu nawe urazitunze ntabwo ngiye ntunze imbwa ntabwo afite ndi umuntu sante yanjye ya mbere ni odora guhumurirwa imbwa ziranukira imbwa zirakunukira wowe nasi ufite umuturanyi uyifite cyangwa uzikunda wakwimuka wabigenza gute ubwo twashaka solution imbwa ziranukira nanga buriya bwoya zigenda zita ahantu hose ubwo rero nturi umusirimu yewe sa oya ubundi ubusirimu uba ari ukuba ufite imbwa sibyo ujya muri gym sibyo
hari utuntu nyine njye mbona abantu b'ikigari ngo twubusirime kuba ufite imbwa kujya muri gym kunywa champagne iyo baba ibyo ni bya bindi navuze byo hari utuntu mbona utwa mwishiriye ibyo kujya muri keze ugasanga na personality tugira ugakora ibyo ubona nabandi nagiraga mu kanya ngo ndiyizi nago njya nkora ikintu kugira ngo mbe cool I know when. Ukora ikintu kugira ngo ukomeze ube wowe. Yeah. Ese kuri mimi umusirimu ni numeze ati. Wowe none aho biburaye. Kandi twebwe ziko yuri ikigari hari uwo bita umusirimu. Hano sinzi nawo mugira abasirimu cyangwa ntabo mugira. Umusirimu kuri nje ni umuntu. Niburaye aba basirimu se? Uva ngo eh? Umusirimu unje wone tu umusirimu. Umuntu ufite ikinyabupfura. Umuntu ufite ikinyabupfura. Yeah. Eh. Kuri nje ni umusirimu. Ko kimeze nk'imibare se ngo nawe akigakoza. Oya. Nyine ngo ntagubura umusirimu. Afete kumenya savoir vivre ubu umusirimu kuri nje. Kumenya when, hehe, quand, comment. Za 5 ahantu hose ugiye. W. Ndi hano, nitwaye gute hano, n'aba bantu. Nahavugiye iki? Nahakoreye iki? Nahakoreye iki? Ntavuye ryari? Nago ndacyari muri character yanjye. Nago ndi influenceable. Ndumuntu ufite ibitekerezo byanjye nshobora kudefanda na muntu mbangamira ndubaha abantu kuri njye nibwo busirimu yawe nta kintu ugeze ukora mu buzima bwawe uko gikoreshejwe n'ikigare mimi bibaho bibaho nago ngiye kwirarira bibaho ariko nago byari grave byari ibintu bisanzwe bisanzwe nago byari grave muri iki gihe mu Rwanda dufite ikibazo cy'abajene banywa inzoga nyinshi kandi na hano hononeho inzoga ni ibintu rwose byoroshye ni nk'ibiryo ntabwo bigoranye kubibona ni ibintu biba byoroshye hano buri muntu naganiriye nawe wa hano mu Burayi yambwiye yuko ibiryo mu bibazo mufite nta kirimo n'inzoga ni uko abajene banywa inzoga mu Rwanda wabahiye mesaje ushingiye ku kuba hano unywa inzoga ari ubuzima bwananiye unywa nyinshi nyine n'ubuzima bwananiye kandi hari abazishoramo uyu munsi batazi end uko bizarangira njyewe inama nagira umuntu unywa inzoga nyinshi ni ukwibaza ikibazo kimwe eske urikunda parce que hari ibintu byiza wenda ushaka kuba unywa nk'inzoga zikaguha ambiance ariko inzoga zica zica ubuzima inzoga ni droge nk'izindi ni kimwe umuntu umwe inzoga nyinshi nta ntane n'umuntu muri umujyi byose urumagi ni hanyuma reka nkubwire byose byica ubuzima hari abantu bicwa n'inzoga hari abantu bicwa n'inzoga ugasanga foi yarapfuye mwijima ya cirrhose de foie donc nge kina kugisha abajene ni kwiga kwikunda ukunda umubiri wawe no ka taking care of yourself ako we wiyitaho cyane ni ngombwa none ukuntu usa we merci wisigaye amavuta marije abagore uzi neza ko bakunda ku nshaka kumenya akoresha amavuta ya shea butter shea butter na matariani na oya ni nago nzi ukuntu bayita mu kinyarwanda na mavuta nkura muri Ghana ya naturel ya ni ukuvuga ngo wisiga amavuta y'amanyafurika ubushize dukora ikiganiro ndabyibutse na Josiane baravuze ngo murabona ukuntu Josiane asa na mimi mimi yaritukuje abantu batekereza ko mimi yitukuje ku kiganiro twakoranye giheruka ngira ngo urumva Josiane ngiye na Josiane urabona ko turasa na mimi babonye nyine ko mutandukanye waritukuje koko cyangwa sabe muri famiye yanjye ni njye muntu w'igikarubamo ndeka nimba ari umuntu uri kundeba hano ku isi mbi wo muri famiye yawe akabazi ahantu nuruka akabazi na famiye yanjye arabizi neza ko nkeka ko ntago natinya kuvuga ko turi abantu pete televiziyo inzobe kurushye kurenza abandi mu Rwanda no turi inzobe cyane muri inzobe cyane byakabije ya reka none se cyangwa nuko abantu baba batakuzi nuko batepe baba batanze gushakira ubuzima hano burayi burashoboka biroroshye mimi ku mujene tudashingiye kuri diplome shara nkeka ko ahantu hose uri ku isi gushaka akazi
nago biba byoroshye ariko ufa kubigiramo ushake kugiramo ushake no kudacika intege niba baguhakaniye hano ukajya ahandi ako kazi gahora gahari ahubwo ugomba kuba uri ready yo kuba wakora akazi kari ko kose akariko kose yeah iwacu se ko dusuzugura iwacu ko dusuzugura akazi nta kazi kabi kabaho akazi naka nagatuma ubona akabi naka ataguha amafaranga yeah. Mimi hari akazi igeza akora kari munsi koroheje yeah kuko giye nkuzi muri kimideri sinzi bindi bintu nakoze muri restaurant deka yeah ubuze gutanga service neza ntanga se urana kumwe nirwa nseka uzi pourboire natahanaga deka da eh pourboire yange abagirenze amafaranga ba memba kandi none iyo hari umuntu ukora ako kazi ko kutanga amafunguro muri resto bamuha pourboire nyinshi hari gihe bakurakarira kubera yuko nyine wowe ubakorana ikibazo usanga muzigabana hari resto usanga muzigabana hari gihe basi babona nyine uri umuntu ukora service neza bakaguha menshi muri pourboire ça dépend yego mimi ava uva mu Rwanda bwa mbere uje intanga wigeze utekereza ko akazi uzagakora ushingiye ukuntu wenda mu Rwanda hano nabonye abantu bakuru bagakora basaza bafite imyaka 50 hejuru kuzamura 60 baragakora ako twebwe nakazi twahariya abana bato warabibonye kigari usanga aba 19 20 rero bakora ku kazi biragwe ko wabona umupapa w'imyaka 50 na ugakora noneho tukagira imyumvire navuga ngo mibi yuko ari akazi umuntu ajyamo yabuze ukundi kuntu abigenza kandi hano gatunze imiryango nta kazi keza cyane wowe ugeze utekereza yuko nugera hano ako kazi ushobora ko kwisangamo uri umukobwa mwiza ushobora no kuba wakora n'ibindi bintu biguha amafaranga ariko kujya mu kazi ntago nabitekerezaga ariko nago ari ibintu byambereye umutwaro ngo numve byakizirage nahise njya muri ya karakter yanjye yo kuba numva ko ibintu byose bishoboka nahise njya muri mood nk'abandi nyine numva ntacyo bitwaye kuko n'abantu benshi baragakora nta kazi na kamwe gasebeje hano waragakoze ariko ari nko mu Rwanda ntiwari kugakora nagakora mimi nagakora none se nyene amafaranga nagakora kene hari gese umuntu aba atayakeneye none se ariko kazi mbonye nagakora none se ikigaro tutuzi ntago tubayo tubayo kandi hari abantu benshi badukora kandi bafite famiye bafite cyangwa bitunze babayeho neza nta kazi kabika bawo ariko uzi neza ko dufite abantu benshi badafite akazi kandi hari utuzi two gukora isuku hari utuzi two kumesera abantu hari utuzi two guseriva hari utuzi two gukata amajaride hari utuzi mu ngezi zitandukanye hano abantu nabonye bakora kandi bakuru kandi batunze ngo kandi bafite imodoka kandi ubona ko mbese ubuzima buri ku murongo nkeka ko hano wowe ukoze ariko ikigali ntago mimi yari kugakora ahantu wenda bishaka kuba bitaniye ni localisation ahariho ko nk'umuntu par exemple unakoropa hano usanga afite amafaranga menshi usanga afite amafaranga nuko batuye kubakorera mu bihugu bikize you know afite afam voilà ariko nkeka ko niveau de vie ahantu hari hose njya kugira ngo nicare mu rugo nagakora ari Kigali wagakora nagakora pe kugakora nta kintu bitwaye ariko se kubera iki dusuzugura akazi aho dukomoka gusuzugura akazi njye mbona ari ubuswa n'ubuswa kandi niya mentalite yo kuvuga ngo abantu bari bunjudging bari bwumve ko nasuzuguritse ko ngiye gukora akazi abantu bitanga ni fake ariko none se wahitamo umuntu usaba cyangwa umuntu ukoresha amaboko ye akabona ikintu kimutunze gukoresha amaboko yawe ahubwo nsigaye mbona hari umuco uhari mu Rwanda w'abakobwa bato usanga barahisemo kwicuruza mu buryo buri bwigiye hejuru apana uburyo bwo kujya guhagarara ku muhanda juste agakoresha ubwiza bwe kugira ngo abone ikimutunga cyangwa se agategereza yuko umugabo ari uzamutunga ibyo kumubwira ngo akazi wapi ahubwo mugurira iPhone yifotore urabizi bibaho wababwira iki hari umuntu none angavuga ati gende mwiza nzabona umugabo uko byagenda kose nzabaho kandi neza nta kintu kiza nko kubona umukobwa mwiza
noneho ufite na ambition ufite n'ikintu akora niba we wanabona n'uwo mugabo w'umukire yazaga sanga uri kerkin like urumuntu uhihagazeho agasanga niba n'ikindi yakugezaho mu buzima ariko n'ubundi agasanga nawe nawe hari cyo nibura wakoze mu buzima ugomba kuba ufite base kumva ko ufite ubuzima bwawe umuntu cyawe ku buryo hari udasaba niba hari ibintu bije bikaba biri umuntu n'ufite n'umuntu wagufasha mu buzima akaba ari kongera kubyo usanzwe bifitiye kuko ntago ari for me it's not a life kumva ko utunzwe n'umuntu kandi na ufite ubwenge mu mutwe ufite amaboko ukaba independent kunge kwinge umeze nka buri nk'ikimuga none se kwariyo myumvire mwakuriyemo kimbya mbona ariko bimeze akenshi usanga umukobwa niyo yerekanye ko umukopewe cyangwa umuntu bakundana bagenzi babita bamubaza ngo akore ikize iriya modoka niye utuntu nkutwe ariko hano nabonye nta muntu ubanza kureba imodoka cyangwa kureba icyo umuntu atunze keretse niba sosiyete nagezemo rezo zitandukanye neza handi ariko ntabwo nigeze mbona umuntu ubanza kureba undi ngo afite iki no kuko n'ubundi ntabwo umuntu aba ari icyo agutegerejeho yego bakunze kuvuga ngo gore ngo bari materialistic wenda mukunda ibintu ariko na wa mugabo naza kugira ngo akubahe anaguhe agaciro agomba kubona ko nawe ufite ikintu wimariye agomba kubona ko ari icyo ufite ubwira abanyarwanda Mimi ushingiye kugira umaze inahanga wabonye wabasha gukora ubukwe n'umuzungu mukabana ushingiye kugihe umaze hano nuko na experience mfite kubera iki umuzungu nuko inahanga bajya bavuga ko divorce ari nyinshi kurusha mu Rwanda nari mfite umugabo w'umuzungu twara divorcije ariko ntago navuga ngo umuzungu umuntu uwo ari we wese ufite umuntu twahuza ntago kala ariyo important mese ntuza abantu sinzi niba uvuka mu cyaro uzi umuntu azanye umusore bakundana w'umuzungu cyangwa bafite umukwe w'umuzungu bahita babatinya bati bafite umukwe w'umuzungu ibyo bintu nuko mbyanga cyane twabwirwuzemo abazungu gusa ibyo bintu ndabyanga cyane nuko wamugeze shabyihe reka nkubwire ubara umukobwa uri kuvuga ati cyamo reka nkubwire ati mimi mumpesha sabe Karam. Nge nakuze nza abazungu rwose mfite na tante wanjye ari harongo n'umuzungu muri rimwe jose kwakwa. Icyo nshatse kukubwira ibyo bintu byo kumva ngo umuzungu ngo ni igitangaza. C'est n'importe quoi. Abagabo birabura bameze neza cyane kurenza n'abazungu. Ngenzi n'abazungu noneho badafite ikintu bashinzwe. Yoyo barahunga. Ahubwo ikibazo nuko bari umuntu abaye babakobwa cyangwa bakuru bawe bataragera muri ibi bihugu ngo babone yuko umuzungu nyine ntago ntacyo bivuze umuzungu ni umuntu nkawe yaba umuzungu yaba umwirabura wowe ikintu ugomba kwikonsantraho ni umuntu karite ye nk'umuntu w'umugabo you know ntago ugomba kuvuga ngo ubona abakobwa batewe inda n'abazungu baje Kigali mu bintu biri aho ngaho ugasanga yamuteye inda nta na bitanu byo kumugurira rwose ibyo izo mentalite zo kumva ko abazungu ari abantu barenze bararenze nk'uko abirabura barenze turangana buri wese aba umuntu urenze bitewe na karite de la personne uwariwe iki kintu uvugiye kuri kamera kirantunguye mimi n'ubwo mbere nkumvise uvuga ko uri divorce yes ndi divorce wa mugani uba wowe wagihereye karuvuga uti gemba njyewe ntago nubwa mbere mbyumvise ntabwo narimbize ni wowe wakoze amakosa sada urabizi ko ndi introvert nakunda kuvuga cyane ku buzima bwanjye tubwireho duke ya dushoboka bivuze nuko nkunda kuganira nawe sino nago nshaka kuvuga ibindi birenze ntacyo reka tubyubahe reka twikomereze uretse kumurika imideli inahangaha mimi ibindi adiringa nabyo kugira ngo
ariko ntagire ugira ngo nevis ikibazo kuko ngiye uhemutse wisho na gusha ya bo maraza kwisubira turatuma baduha makuru atari ngombwa okay urumva je nguki naye nkubajeje nti ariko aho ngaho ngo kabyaramwe muze koroshya ingoyi dore mimi ntari birye nyine hari gihe udasubiza ikibazo umuntu agahita avuga ati nundi ntagashobotse nini ntagashobotse nundi ngende ndabizi umugabo yaramunaniye mimi nukuri uriya mugabo ukuntu yarwaye mimi bindi nibyo ngibyo mpita nibonera muri komante ariko kuri gufitwa na mimi icyo ndabi nkubajije uretse ibyo kumurika imide hano mu Burayi ibindi mimi abamo cyangwa akora ni ibiki kugira ngo ngewe ndi umuntu bita umu business woman mba mfite ama business menshi ndiringa ahantu hose ari amafaranga ahantu wumvise hari akobo kavamo amafaranga ujyayo iya njyayo naba mfite wenda nk'ubu cyagiye warakumbwira uti tubonane ndi Amsterdam nawe uza Amsterdam ntitwabasha kubonana wese wari mu bye ariko ibyo byose ni ama business ama deal umuntu abarimo okay iyo urebye mwise neza Josiane ibyo gutyo kubitana ni foto ye kuri Instagram ubumva bimeze gute mu mutima wawe cyangwa se ukabona kwandikiye cyangwa se ukabona mba iyo mubonye mbona ko ni umuntu nkunda mubona nyine nka iyo mbonye ifoto ye biranshimisha ubwo ndashingira ku byo wamukoreye niyo mpamvu narimbi yavuze iyo umubonye ukibuka ahandi yavuye n'uyu munsi ahageze numva ndi proud ye ibyo afite n'ukuntu ameze byose niwe wenyine wabyikoreye niwe ubyishoboza kuko iyo ataza kujya muri lumière ngo twese tumubone nanjye nako nari kubona ramubonye n'undi wese wagize ikintu mu marira cyangwa wamuhaye inama wamugize ikintu cyose yaba cyaramubayeho cyiza nuko yitinyutse yaratinyutse kandi arashoboye nibyo babita ngo provoquer la chance kugerageza amahirwe gukomanga ahashoboka hose intangaha hari abantu bahamaze imyaka ibiri cyangwa umwe cyangwa itanu cyangwa no hejuru y'iyo uhamaze usanga bakubwira bati ikinyarwanda hari ibyo ngibyo mubivuga gute mu kinyarwanda ngiye ni ibintu bimbabaza niyo mpamvu nkunda kubibaza abantu bahana bigenda bite ngo umuntu avuge ko ikinyarwanda kiri kumugora nshobora kubyumva ko nanjye bijya bimbaho ugasanga ndavanga cyane ikinyarwanda nk'iyo ngiye kuganira nawe ndabanza nk'iprepara uwo banje gukora repetition se oya nditegura mu mutwe Natalie ko ngiye kuvuga ikinyarwanda ako uhora uvuga urundi rurimi ugasanga ntago wakibagiwe ni kubera kuba muri ubwo buzima uvuga icyongereza uvuga igifaransa gusanga urabivangavanga naho kukibagirwa keretse utaragize ukimenya wenda wari uzi nka gakeya gakeya nako gakeya kakagenda kaba gakeya ako mujye mugerageza muvuga iki umwana wavuga ikinyarwanda oya yo sha uzakimwigisha yumva amagambo amwe nawe yego ni mimi turi kuganira na witwa Mimi Mirage no kuri Instagram niho ushobora kumubona niho ushobora kuba wamwandikira ukavugana nawe uyu munsi niwe twagiriwe umugisha wo kuba turi kuganira nawe nimvuga ko ari umugisha wumve ko ari umugisha kubera yuko ubukire bwa mbere nuko uri kumwe n'umuntu muri kumwe aho ngaho uri kubera yuko ndamutse ngize ikibazo none aha ngaha wantabara wa mbere ni Mimi ndamutse ngize ikibazo ndi buruseri Mimi ari mu bantu nahamagara nkamubwira nti ibintu ntago bimeze neza rero nageze umugisha wo kumwakira kuri iyi kamera ntabwo namwakiriye mu rugo ndavuga kumwakira kuri kamera ikindi namwe akabaganiriza nk'abantu nzi neza ko muri umuryango mwiza umuryango uzirikana kandi umuryango utekereza neza buriya hano kuri social media abantu benshi mu mutwe ntabwo ibintu biri ku murongo buriya social media kuyikoresha birasaba gutekereza cyane birasaba kongera icyo ushyizeho cyangwa icyo ugiye kureberaho cyangwa kurebaho ubanze utekereze kabiri kugira ngo umenye neza niba ikintu uhakuye ari kizima ibintu byinshi birasa nabi cyane ngira ngo niho isi ituganisha niwe turi kuganira nawe rero
ubushize wari mu Rwanda nkubaza ku bya business ungira kuri gutekereza kuzongera gufungura shop ya Mimi's shop sinzi niba warabikomeje cyangwa niba urakomeje gutekereza gukorera online gusa bigeze he Mimi ndabikubaza kubera yuko abanyarwanda bakumva keneye akazi na ejo narindi nabonye Cecile Kayirebwa uri kandirimbo ye bavuga ngo ngumutima wanje ngusigari Kigali ndayikunda cyane ya umutima wanje nanje ubi Kigali ni imana nicoboza ni ibintu mfite muri gahunda kongera kuyihashyira ya donc urashaka kongera gufungura business ndareba ko watinze naratinze kwa kundi mo ndakora habayemo ibintu byinshi ariko business yanjye online niyo ndimo gushyiramo imbaraga Mimi yifuza kuzasazira inahangaha cyangwa mu Rwanda mwire n'impamvu bigenze neza numva nasazira mu Rwanda kubera warabibonye ko ubuzima bw'inaha ari stress nyinshi cyane mu Rwanda kwasazira mbona gusazanya amahoro umeze neza na n'izuba na krima hanyuma se iyi stress hari abantu ejo ahantu nari ndi muri la commune nibagiwe izina ngo niba bro ngwaniya Drogen boss. Umuntu arambwira ngo abantu ba hano abantu bo muri diaspora hanze kenshi usanga bafitemo akantu gasa naho nakwita aka depression ntabwo ari bose ndavuga bamwe usanga bafite akantu ka depression kubera ukuntu babaho ubuzima bwa bonyine yo stress yataga sangwe ndabandi banaryamye avuye muri shift yakoze mu ijoro cyane cyangwa yazindutse ugasanga ndonko umuntu afitemo akantu ka ntazi ukuntu navuga kameze nka depression ntabwo mvuze ko ari bose mu nyumve neza ibi bintu mudiringa nabyo gute kubaho muri yo stress kubaho muri yo solitude harababa bonyine mu ma studio harababaho ubuzima nyine usanga akora muri warehouse aba wenyine cyangwa akorana n'abantu bo muri za Turuki cyangwa ibihugu za Serbia batavuga ururimi rwe usanga donc umuntu ari wenyine mubasha kumanaginga ubuzima gute ku buryo umuntu abibamo agakorera n'amafaranga akaba na muzima tugira imana zo kuba birabura burya birabura dufite ikintu turi strong mentally ariko ino depression abazungu birabica pe hano aba depression nyinshi cyane iyo ufite ibyago ukavura umuntu ufite udafite imbaraga nyinshi zo kwihangana iragufata aha n'abantu ifata ntunabimenye kubera ko ntabwo ubona umwanya wo kudeprime et donc ikamufata akabaho abana nayo ntimumenye ko yanamufasha kubera ko uba uri busy ugakora ugomba kujya gute ufite ibintu byinshi bikureba you know sa ntago byoroshye kabisa yego murayabona ariko ntago byoroshye wange ngira chance ntago njya ndeprime ubigenza gute rero uwo ya character imana nyihereye kado ya kado yawe yo kuba wowe uko hagira iki kubabaza ntukegereza umutima turagana ku musozo Mimi niki kiri ku mutima wawe niye message wumva wabwira abantu bakunda Mimi hari n'abantu bakeneye gufashwa umuntu ukeneye gufashwa ndaguha nimero ya Mimi Sabe. Ngo asinzira. Message Mimi afite ku mutima ashaka kugeza kuba mukunda cyangwa se kubanyarwanda muri rusange. Abanyarwanda mwese mundeba ndabakunda abi Kigali abo muri diaspora zitandukanye abo mu Bubiligi. Mwese ndabakunda cyane. Kandi Imana ikomeze barinde blessings. Akabazo ka nyuma Mimi mu myaka umaze ku isi mu gihe umaze kuri iyi isi mu myaka yawe mike cyangwa myinshi umaze niki ubu buzima tubamo niki ibi bintu ubona ku isi niki imigabane wagiyeho cyangwa watembereyemo niki ibihugu watembereho mu bitandukanye ahantu wagiye muri rusange iyi si wabayeho ni irihe somo yagusigiye isomo byansigiye ni ukuba
humble no kuba always happy nibintu byose ufite muri wowe kandi ko ibyishimo bituruka indani muri wowe ntago bituruka hanze ubuzima bwakwigishije ko ugomba kuba humble ngo n'uguca bugufi no kunyurwa nibyo ufite ya Somo rikomeye cyane. Reka dushimire Mimi by'umwihariko ku kiganiro kigiranye nawe yaduhaye umwanya. Hani burayo umuntu aguhaye umwanya we ngo muganire cyangwa mwicarane musangire. Umuntu aba yakubashye pe. Mimi yanyubashye ntako atagize. Yanangiranye ahantu heza kuri hotel ahantu heza turasangira. Yanyubashye mu buryo bukomeye cyane. Ndamushimiye. Mimi ni umukobwa mwiza. Ntago mbivuga kubera ko hari icyo yampaye. Ahubwo ni umuntu nzi neza ko afasha kwagira umutima. Kandi ko dukwiye kumwigiraho ibintu byinshi nk'aba jene abafite ubushobozi abafite icyo bafite mujye mugerageza mu mutange nyagasani arabikunda nyagasani akunda umuntu utanga ku kintu ufite kuko nutanatanga zirikana ko end time ushobora kubisiga kandi nubisiga ntacyo wakoreye abo mwisi mwijuru ntago bazabyandika kandi ntibazabyibagirwa Mimi wakoze cyane bonne chance nyagasani aragukunda merci beaucoup Sabin